Rika rero twihuse cyane n'ubundi twongere tugaruke kuri aya makuru akomeye cyane. Aya ni amakuru agaruka ku mubano w'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni amakuru mu by'ukuri akenshi ajyana n'intambara inyeshyamba za M23 zihanganyemo n'igisirikare cya FARDC. Kuri ubu rero Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikaba igiye kwirukana ingabo z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba kubera ko Tshisekedi ahamya ko izi ngabo aho gufatanya n'igisirikare cya FARDC ngo zarahindukiye zifatanya n'umwanzi. Byanamaze gufata indi ntera kuko Inteko Nshinga Amategeko ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yasabye Perezida Felix Antoine Tshisekedi ko mu gihe ngo umutwe w'ingabo z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba EACRIF zakomeza kuzarira mu kurasa umutwe wa M23 ngo zigomba gufatirwa ibyemezo bikwiye. Ni kuri uyu wa kane rero Perezida w'umutwe w'abadepite muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Christophe Mboso yagiranye ikiganiro n'abayobozi bakuru ba FARDC hamwe na Minisitiri w'Ingabo Gilbert Kabanda. Mboso yashimiye aba bayobozi bemeye ubutumire bwe ngo baganire ku bibazo by'umutekano by'umwihariko mu burasirazuba bw'igihugu. Yabwiye abanyamakuru ko mu izina ry'abaturage abayobozi ba gisirikare ngo bakwiye kumenya ko bagomba gukora ibishoboka bagafatira umutwe wa M23 ingamba zikomeye ngo zirimo no kuwufungira amayira yose. Ni ikintu ngo bagomba gukora mu buryo bwihutirwa. Ni muri iyo nama rero Mboso yavuze ko basanze kuba muri EAC ari icyemezo cyiza bafashe, cyane ko ibibazo bafite bijyana n'umutekano bisaba gukorana n'abandi. Yakomeje agira ati twamenye rero ko ibibazo kuri ubu ngubu turimo bigomba gukemurwa dufatanyije n'abandi, ariko twanemeje kuvugana n'umugaba w'ikirenga w'ingabo tugakomeza kumugezaho raporo y'ibiganiro byacu n'ibitekerezo mu izina ry'abaturage b'igihugu birimo ibireba ingabo z'akarere. Izi ngabo z'akarere zimaze iminsi zishinjwa ko zidashyigikira ingabo zacu kandi zidashyira imbaraga mu kurwanya imitwe yitwaje intwaro. Ibintu rero byatumye abaturage benshi ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bigaragambya. Mboso yakomeje agira ati ni kubireba ingabo z'akarere zirigoma mu izina ry'abaturage b'igihugu. Turasaba umugaba w'ikirenga w'ingabo ko mu gihe cya vuba ingabo z'akarere nizitabasha kudufasha guhangana n'umutwe witwaje intwaro wa M23 zigakomeza gufasha abanzi bacu, tuzasaba umugaba w'ikirenga w'ingabo akaba n'umukuru w'igihugu cyacu afata icyemezo gikwiye cyo kuzirukana ku butaka bw'igihugu cyacu. Yavuze ko igihugu kigomba guhaguruka kandi ngo kigafata umwanzuro wo kurengera abaturage bacyo n'ubusugire bwacyo. Bitabaye ibyo rero ngo bazisanga ibice by'ubutaka bwabo byose byarashiriye mu bihugu by'abaturanyi. Yavuze ko igihugu kigomba guhaguruka kandi katari igihe cyo gutererana umukuru w'igihugu ngo akore wenyine, kahubwo bagomba gufatanyiriza hamwe bagahangana n'umwanzi wabateye. Minisitiri Kabanda yavuze ko igihugu kiri mu bihe bitoroshye, ari nabyo byatumye Perezida w'Umutwe w'Abadepite atumira abo bose ngo bamugezeho uko ibibazo by'umutekano byifashe. Intumwa rero za rubanda nibo bazajya babwira abaturage icyo igisirikare kirimo gukora n'ibyo biteze. Ubugambanyi rero mu gisirikare nabwo yabugarutseho, aho yavuze ko bushobora kuba buhari, ariko nanone ngo icyo barimo ni ugukora uko bashoboye kose bagashyira mu buryo bwatuma rero babasha gutsinda mu maguru mashya abo bagambanyi bari gukorana n'umwanzi. Ubugambanyi bwaba buhari cyangwa se budahari, ngo turi mu nzira zishoboka zose kandi zituganisha ku guhagarika imirimo y'ubwo ubugambanyi. Uyu ni Mboso wakomeje asobanura. Abategetsi rero ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nabo bakomeje gusaba uyu mutwe kubarasira inyeshyamba za M23 ukaryumaho, ahubwo ugasaba ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yashyira mu bikorwa ibyo bemeranyije mu biganiro bya Rwanda ndetse na Angola. Ibyo bituma rero abaturage batanyurwa, ahubwo bakarushaho kureba ijisho ribi ingabo z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba. Ibintu bijya gufata indi ntera rero ni mu mpera z'icyumweru gishize, abayobozi b'ibihugu bigize umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba EAC bahuriye i Bujumbura mu Burundi bakorana inama yongeye kwanzura ko umuti w'ibibazo biri mu burasirazuba bw'igihugu kugomba kuboneka binyuze mu biganiro. Icyazamuye ibitekerezo by'abasesenguzi benshi rero ni uburyo Perezida Felix Antoine Tshisekedi
yagaragaye harimo kubwira umugaba mukuru wa EAC Major Jeff Nyagaha asa n'umuhamabwiriza ku buryo bagomba gufata M23 agakomeza agira ati nimworohere M23 byaba bibabaje abaturage babahindukirana mwaje kudufasha ntabwo mwaje ngo tugirane ibibazo mubyitondere mukorane n'abaturage Tshisekedi rero yari kumwe na perezida wa Kenya William Ruto ubona areba nk'uwaguye mu kantu bitewe n'ibyo yari amaze kumva Tshisekedi abwira uwo mugabo mukuru w'ingabo nyamara yari azi neza ibyo baganiriyeho mu biganiro ni mu masaha make cyane gusa abivuze amahuriro y'abanyepolitiki mu mujyi wa Goma yahise atangira kwigegeranya maze basohora amatangazo atandukanye ku wa mbere wakurikiyeho w'icyo cyumweru bafata umwanzuro w'uko bagiye gutangiza imyigaragambyo ikomeye cyane yamagana izi ngabo ni mucyo bari bise ko ari imyigaragambyo izamara igihe kingana n'icyumweru cyose ni mu butumwa bahise rero basohora Maitre Jimmy Rumungabo ndetse na Eric Mumbere Icyo gihe bahise bagira bati ku wa mbere tariki ya gatandatu gashyana 2023 ni umunsi w'imyigaragambyo yo kwamagana ukuzarira no gukora ubusa kwa EAC gusaba ko ingabo zayo zigenda niba zidashobora kujya ku rugamba hamwe na FARDC no kwamagana ibintu byo gushyiraho agace katabamo intambara cyangwa se agace katabarizwamo intambara yaba ku ruhande rwa M23 ndetse na FARDC bigaragaza ubufatanyacyaha bwa EAC kuri M23 ariko no gusaba ibohozwa ry'uduce twose twigaruriwe n'inyeshyamba za M23 basabaga ko muzaba butiki amaduka amashuri n'ibindi bikorwa byose uretse za farumasi n'amavuriro ngo bigomba gufungwa umunsi wose kuva ku wa mbere kugera ku wundi wa mbere abakoraga imyigaragambyo kandi badukiriye urusengero rw'abanyamurenge igoma bararusenya amashusho yagaragaye abarusenyaga baje kumanukana narwo bikaba bivugwa ko hari abo rwagwiriye umwe yanditse ku mbuga nkoranyambaga ati igihe barusenyaga imana yari igaragaje maze itanga ibihano bikomeye cyane abarusenyaga rwarabagwiriye ni muri mata umwaka 2022 nibwo abakuru b'ibihugu bya EAC bahuriye muri Kenya banzura ko imitwe yitwaje intwaro muri Repubulika yaranira demokarasi ya Kongo ishyira intwaro hasi bitabaye ibyo ikagabwaho ibitero n'ingabo z'akarere kose Iyo kandi ikaba inama yanitabiriwe n'abarimo wari uhagarariye umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye perezida wa komisiyo y'ubumwe bwa Afrika n'abahagarariye ibihugu bya za Leta Zunze Ubumwe za Amerika Ubufaransa ndetse n'abandi nk'indorerezi ni muri Nzeri umwaka ushize wa 2022 Repubulika yaranira demokarasi ya Kongo na EAC basinye amasezerano yo kohereza ingabo mu burasirazuba bw'igihugu ni mu gushyingwa 2022 nibwo byemejwe ko abasirikare ba Kenya bagira ku 1000 bamaze kugera igoma ni mbere y'uko izi ngabo zinjira gusobanya imvugo byazamuye iby'abaturage bari biteze bakizera izi ngabo nk'abacunguzi nyamara mu masezerano byari bizwi neza ko izo ngabo zigiye gucunga umutekano w'abaturage aho kujya ku rugamba ngo zirasane na M23 ubwo rero yari kuri France 24 ku wa 19/2022 Tshisekedi yavuze ko ingabo za Kenya zinjira zinyuze mu mujyi wa Bunagana mu mujyi icyo gihe wari warafashwe na M23 ku ikubitiro uri ku mupaka wa Uganda ku buryo abaturage bibwiraga ko izi ngabo nizihagera zizahita zitangira kurasana n'izo nyeshyamba za M23 zikanambura izo nyeshyamba yewe uwo mujyi abaturage bisanze ibirindiro by'izi ngabo birigoma kugeza n'ubu nta sasu riravuga ahubwo ni mu nama zikomeje kuba mu myanzuro ni harabonekamo igisubizo cya politiki aricyo kizanakemura ibibazo mu burasirazuba bwa Kongo nk'uko byakomeje kwemezwa n'inama zitandukanye ariko nanone bijya guhumira ku mirari umutwe wa M23 waje guharira EAC ibirindiro bya Kibumba n'ikigo cya gisirikare cya Rumangabo yari yarafashe igaragaza kumvikana na EAC kurusha uko baba bari mu ntambara ahubwo y'amasasu ni mu kuboza umwaka 2022 perezida Tshisekedi yakiriye mu biro bye umunyakenya General Jeff Nyagaha uyoboye ingabo z'umuryango w'Afrika y'Iburasirazuba zagiye kugarura amahoro n'umutekano mu gihugu ni mu byo Tshisekedi yamusabye harimo gufatanya n'ingabo za Congo ariko byose bigashingira ku mabwiriza azajya atangwa n'igisirikare cy'iyo
leta FRDC. Umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda ni Alain Mukuralinda iruka kuvuga ko Perezida Tshisekedi yagiye asheta ingabo za EAC kandi azineza inshingano zazo. Ni mu gihe zimaze muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo igihe gito cyane kuri ubu ngubu, ku buryo zari zikwiye guhabwa umwanya zikagaragaza icyo zishobora gukora. Ni mu gukomeza gusiga icyasha izi ngabo, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yaje kwirukana Shishita bona abasirikare batatu b'u Rwanda bakoreraga ku cyicaro gikuru cyazo igoma, nkaho rero aribo bazibuzaga gukora icyo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo izisaba. Mukuralinda arakomeza agira ati kugira ngo ziriya ngabo zirwane nuko umutwe zashakaga kurwanya uwo ari we wese bawusabaga kugira ibyo ukora ukanga, wamara kwanga rero umuhuza agakora raporo akayereka abakuru b'ibihugu by'umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba, akaba ari bo bonyine bafata icyemezo cyo kuvuga ngo noneho nimurasane n'izo nyeshyamba zanze gushyira mu bikorwa ibyo zasabwe. Ariko ntabwo bagombaga kwinjira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ngo bahite batangira kurwana, ariko nanone bibaye ngombwa banarwana. Umva inzira bigomba kunyuramo nuko umuhuza agomba kubanza gukora raporo akayishyikiriza abakuru b'ibihugu, noneho akaba ari bo bafata uwo mwanzuro. Kuba rero abayobozi barabeshye abaturage ngo byoroshya no kubabwira ngo mujye mu mihanda maze mutangire kwigaragambya. Kayo nguko rero kirango uriyumvira ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nyuma y'uko ingabo z'umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba zanze kujya ku rugamba ibyazo bikaba bigiye kurangira noneho zirukanwe.